ni ruswa ishingiye kushaka umuhanda winjiriwe uciye muri pariseri yanjye. Tifo kagari ni wamusinye kuye myanzuro ya yabunzi avuga ko nayimenyeshejwe ntaregeze nyimenyeshwa kandi ordre de démission fite hano zigaragaza ko urubanza barusomye abunzi ku itariki 31 z'ukwa 12 sinari impare nende muri misiyo y'akazi Nyagatare. Niho bwo ubu butaka ari gushaka gutwara nubundi no usanzwe kugusorera. Ndabusorera ni ikibanza cyanjye. Nasabye kurenganurwa nagiye mu nzego zitandukanye ariko bakirengagiza ukuri kwanjye. Uyu ni mudaheranwa twanutuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndoba mu kagari ka Gasanzu uri gutabaza. Nyuma yaho umuturanyi ari kumutwarira ubutaka bwe ndetse n'imitungo uyiburiho nk'uko asobanura iby'iki kibazo cye. Kibazo mfite giteye gutya, naje kugura ahantu mpagura ari pariseri irimo n'inzu. Maje kuhagura mamaze umwaka umuturanyi ashora mu manza avuga ko namufungiye umuhanda n'uburengere. Mu byukuri ngura ahantu nta muhanda wari uhari kuko nagendeye ku cyangwa cy'ubutaka. Naka cyangwa cyo gusana inzu barakimpa ndahimukira. Ariko kuva nahagera sinegeze mpagirira amahoro. Uwo muntu yifashishije yandeze mu mudugudu bamuhakanira ko nta muhanda wahigeze andega. Mu kagari baramuhakanira noneho abuze uko bigenda ahita njyana mu bunzi. Mu bunzi twaburanye mu bihe bya COVID. COVID barahagera. Twaraburanye ndabyemera. Barahagera. Ariko njyewe nakoreraga nabaga muri task force yo kurwanya COVID kuri urwo igihugu. Icyo gihe tuburana twari mu bihe bya COVID. Yarahageze bagera kuri pariseri yanjye nsaba bunzi ko bazagaruka buri wese akagaragaza icyangwa cy'ubutaka bakazana n'impuguke mu by'ubutaka. Tukifashisha GPS kagaragaza ubwo burengere n'umuhanda waburimo. Ntabwo ibyo byakozwe ahubwo bamuhaye imyanzuro yabunzi ndahari. Akomeza agaragaza akarengane ari gukorerwa gashingiye ku mbaraga z'amafaranga ndetse agasaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira gashobore kuba yarenganurwa mu maguru mashya. Kuri ubu njyewe aho bigeze nandikiye perezida w'urukiko rukuru bijyana mu karengane nandikira ndashaka no kwandikira umuvunyi ngaragaza akarengane kabaye mu izo manza birengagije ko abunzi bo ku rwego rw'akagari batigeze bakoresha ibyuma aribyo bita GPS nkemurampaka ku bijyanye n'ubutaka. Nabo naguriye ubutaka banyiri gakondo barahari ntibegeze babazwa ikijyanye n'ubwo butaka mpuguzwa n'umuntu kandi yaraguze nk'uko nanjye naguze. Ahubwo agakoresha imbaraga z'amafaranga agaragaza ko nta jambo mfite. Kuri ubu yazanye umuji ya Yesi n'umuhesha w'inkiko, umuhesha w'inkiko ngo aje gushyira mu bikorwa iby'abunzi bategetse. Ntibashaka kugendera kuri GPS byigaragaza biri ku byangombwa byacu by'ubutaka. Ahubwo barashaka kwangiza ibyangombwa byacu by'ubutaka bagasenya urugo rwanjye n'amatoilette ngo bamushakira umuhanda. Bamwe mu baturage batse muri aka gace nabo bagize icyo bavuga kuri iki kibazo gusa bagaragaza ko kiri kubitera ari ishyara ntwana ari kugirirwa n'uyu muturanyi we. Iki kibazo uko kimeze ahangaha ubundi ni njye wahingaga buke tuza kuhagabana na muramukazi wanjye. Njyewe natangiye kuhahinga muri 80 mbona nta burengere buhari aho intusi yari ari ku umugabo yazamutse yubaka. Intusi nizo zabagabanyaga umwe yari afitiye hakurya undi afitiye hano hako kugira ngo aranganurwe nk'amwe b'abayobozi murabireba nyine mugira icyo mubikoraho ko byabanjije se mbere bose ko baswa n'uriya muhanda ndanawuhinga kuko ntawampaye ifaranga. Uyu nguyu w'imbere ubinjizamo bose bahaguze bose bakurikiye uwo muhanda. Jyewe nashyize akayira gatoya ari ukugira ngo umwana wa muramukazi wanjye agurishe ubutaka bwe. Nyuma buri wese abona nyine habaye umuhanda. Niwo muhanda bari gupfa. Jyewe ndaza kuwuhinga nuhasubira bazabanze bampa amafaranga. Nta cyubu kigendera ubusa. Akarengane k'uyu mugabo gashingiye ku bintu mbese by'amaherere ku muntu ushaka kumurenganya ku byiwe. Rwose njyewe menya mbona aha hantu uyu mugabo amaze kuhagura. Yaguze inzu iri muri iyi pariseri. Naho hari ibiti by'inturusu byari bigari. Ariko ibyo biti nyine biri mukwe urumva ko ntabwo yagombaga kujya gusatira ubw'abandi kandi mbese arenga imbibi. Muzanaho ibibazo we yamaze kubona yubatse iyi nzu agira ishyari ry'uko yubatse iyi nzu neza. Uyu mugabo ararengana mugomba kubagomba kumurenganura neza kuko nubwo bavuga yuko ngo ya
ngo bashaka ngimetero ngo zingahe z'umuhanda anga nta muhanda wigeze uhagera nizi uko abona ibikorwa bikorwa hangaha bikamutera ishyari na jaru avuga ngo bamusenyere ubundi ntabwo byari bikwiye yuko uriya nubwo ari umuturanyi we yakagombye kugisha ari rimeze gutyo cyo gusenyera umuturanyi wiwe ahubwo niba ashaka umuhanda bagombye yagombye kumusaba nk'umuntu umuturanyi we umuhanda ukaboneka utanaboneka uwo akaba yawugura niba awifuza ku buryo nyine mbese ku buryo bwiwe Ingabire Fatuma niwe muturanyi wa Antoine uri gushakirwa inzira ikibanza cye kugira gishobore kuba cyagira agaciro tumubajije kuri iki kibazo yadusubije mu magambo yagira ati kuba icyangombwa cye kigaragaza ko nta muhanda ukagaragaza yuko master plan igaragaza ko ari umuhanda icyango urabona rayahe mu gihe nawe agaragaza yuko nubundi mu gihe n'imyanzuro yasohokaga y'urukiko atarahari icyangombwa twese hano hahoze ari mu buhinzi nta imihanda yose yatarashijwe n'abaturage sibyo twe twaritangaga uyu muhanda wahaciye kera natwe twaguze uyu muhanda warurimo kera gihe kinini nko muri se twari tutarahatura twe twaje gutura inaha nge naje gutura 2008 aya makuru wumvise wahaciye gihe cy'umuhanda uyu muhanda wahaciye wenda nka za 2010 hari na rimwe tetetre niko ntekereza kuko nge naje mawuze nkuhasanga nahaguze na 2008 kuko ndahaturiye ubwo twateguraga inkuru tukaba twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo yabiza karere ka Gasabo ndetse n'iz'umurenge wa Ndoba ntibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari kubabaza byimbisi by'iki kibazo Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndoba Muri gahunda y'ubukangurambaga yiswegera y'amahoro igamije gukumira impanuka zo mu muhanda umuyobozi wungirije wa polisi y'igihugu DCGP Ujeneza Chantari avuga ko ngabatwara abagenzi kuri moto bakoze impanuka zigahitana abantu barenga 150 muri uyu mwaka 2022 uyu muyobozi wungirije polisi y'igihugu DCGP Ujeneza Chantari avuga ko ngo abo matari bagera ku 2252 aribo bakoze impanuka ku buryo zahitanye ubuzima bw'abantu gera ku 150 urakoze cyane turabyemera ko impamvu nyinshi ziteza impanuka zo ku muhanda habarimo no kwirengagiza amakosa amwe n'amwe akorwa n'abatwara ibinyabiziga kandi ayo makosa agakorwa n'abapolisi atse twarabutangiye ntabwo turimo kubukora twenyine turabufatanya n'izindi nzego zishinzwe gutwara abantu n'ibintu tureba abashinzwe gushyiraho amategeko ariko ntabwo noneho ntacyo twatangaza kuko ntacyo biragaragaza cyatuma dutangariza rubanda ariko ubushakashatsi turimo kubukora ngo ni ukuvuga ngo nazo ntabwo zizongera kujya zitwaza ko ari moto kugira ngo zisazire mu muhanda zitwara abantu zishaje ku buryo bagira impanuka icyo ntekereza kuri icyo ntabwo bagira ubwishingizi wenda byazarebwaho ariko niyo mpamvu usanga natwe tubabwira ngo nimugende ku nkengero z'umuhanda nk'uko umugenzi umunyamaguru nawe agenda ku nkengero kugira ngo yirinde babandi bagendera mu muhanda Uyu muyobozi yavuze ko impanuka nyinshi zatewe n'umuvuduko mwinshi ukabije wakozwe n'abamotari kunywa ibisindisha ndetse no kuvugira kuri telefone ngendanwa mu gihe batwaye abagenzi Uyu muyobozi wa polisi y'igihugu wungirije avuga ko ngo muri aya makosa hari nayo basanze akorwa na bamwe mu bapolisi bashinzwe umutekano mu muhanda birimo nko kwakira ruswa ahabwa na bamwe mu bamotari ndetse ngo harimo n'abafatwa basinze uje neza ngiye kuvuga ko ngo muri aba bapolisi abagera kuri 500 bagiye kwirukanwa mu minsi ya vuba bazira gusaba no kwakira ruswa cyane ya polisi y'u Rwanda kubigendanye no guhana ruswa ni zero tolerance nta na rimwe twihanganira umuntu wariye ruswa cyane cyane wayiriye kandi azi ko biri buvemo ingorane ziteza umunyarwanda cyangwa undi muntu wese umutekano muke niyo mpamvu rero abo bantu bose umupolisi wese dufata arya ruswa turamuhana twihanukiriye tukamwirukana mu gipolisi kandi murabizi ingaruka zo kwirukanwa mu gipolisi mu zindi nzego zose z'umutekano ndetse no mu nzego za leta ntabwo wongera kubona akazi muri leta muri uyu mwaka harimo tugiye kwirukana abapolisi benshi ndetse hari n'abo twirukanye ariko dutegereje ko
birukanwa bwa burundu byemejwe na leta bagera kuri 500 muri abo bagera kuri 500 abenshi barimo naba biye ruswa ndetse n'abagaragaraho ubusinzi kuko buri businzi na ruswa birajyana. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Kayitesi Arisa avuga ko benshi bakora uyu mwuga wo gutwara abagenzi ari urubyiruko ari nabo mbaraga z'igihugu z'ejo hazaza. Kayitesi avuga ko umutekano mu muhanda utagomba guharwa polisi y'igihugu gusa, akavuga yuko ngo buri wese awushinzwe. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo avuga ko umuhanda ugana mu majyepfo y'u Rwanda ari ukunze kugaragaramo impanuka zirimo n'izituruka ku batwara amagare bafata ku mamodoka y'ubwoko bw'amakamyo ndetse bakamanuka ku magare umuvuduko ejuru. Ijambo rimwe nshaka kubabwira ko umutekano wo mu muhanda ni inshingano za buri wese. Impamvu twahuye cyane ibanze ku bamotari n'abanyonzi ni kimwe mu cyiciro cy'abatwara cy'abakoresha umuhanda kikunda kugaragara mu mpanuka cyane, by'umwihariko mu muhanda wacu Kigali Kamonyi Muhanga. Ni umuhanda ukunda kugaragaramo impanuka kandi ugasanga abamotari n'abanyonzi babifitemo uruhare. Rero niyo mpamvu ubutumwa bwanjye bugaruka kongera kubibutsa ko inshingano zabo ni ngombwa cyane kugira ngo twirinde impanuka, tubungabunga ubuzima bw'abaturage ari bo ubwabo nk'abakoresha umuhanda batwaye ibinyabiziga ndetse ari n'ubwabo batwaye ariko n'undi muturage ugenda ku muhanda ku ruhande. Ni ngombwa ko buri wese akora uruhare rwe kugira ngo twese tubungabunge umutekano w'abaturage. Usibye izi impanuka zatewe n'abatwara abagenzi kuri moto, abatwara amagare bagera ku 1571. Aba bakoze impanuka zahitanye abantu bagera ku 183. DCGP uje neza avuga ko impanuka zose hamwe muri rusange zigera ku 9668 zahitanye abagera kuri 617, barimo abanyamaguru 234 baguye muri izi mpanuka. Ubu bukangurambaga bwa gahunda ya gira amahoro bwabereye mu karere ka Muhanga muri stade y'aka karere. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ni ndi mu karere ka Muhanga, ndi mu ntara y'Amajyepfo.